Igitabo cy'Intangiriro umutwe wa 29. Yakobo ahura na Rasheli. Yakobo arahaguruka yerekeza mu gihugu cya Kedemu iburasirazuba. Aragenda aza kugera ku iriba riri mu rwuri. Hafi yaryo hari habyagiye imikumbi itatu y'intama, kuko kuri iryo riba ariho buhiriraga amatungo. Ibuye rinini ryatwikiraga iryo riba. Iyo amatungo yose yamaraga kuhateranira, basunikaga ibuye bagapfundura iriba bakayuhira, hanyuma bagasubiza ibuye mu mwanya waryo ku rugara rw'iriba. Yakobo arababaza ati: bavandimwe, muri abahehe? Bati: turi abo kuri Harani. Ati: mbese Labani wa Nahori muramuzi? Bati: turamuzi. Ataraho? Baramusubiza bataraho, ndetse dore n'umukobwa we Rasheli araje azanye amatungo. Yakobo arababwira ati: haracyari ku manywa y'ihangu, igihe cyo gukoranya amatungo ntikiragera, nimuyuhire mugende muyaragire. Baramusubiza bati: ntabwo tubishobora, amatungo yose ataraterana ngo bakureho ibuye ritwikiriye iriba, ubwo nibwo tuza kuhira. Akivugana nabo, Rasheli barahageze ashoreye intama za se, kuko yari umushumba. Yakobo abonye Rasheli umukobwa wa Labani ari we nyirarume, abonye n'intama za Labani nyirarume, ako kanya ahirika rya buye ritwikiriye iriba, yuhira intama za Labani nyirarume. Hanyuma Yakobo ahobera Rasheli araturika ararira. Yakobo abwira Rasheli ko ari uwo mu muryango wa se, akaba umuhungu wa Rebeka. Rasheli yiruka ajya kubimenyesha se. Labani yumvise yuko Yakobo umuhungu wa mushiki we uje, niko kumusanganira n'ingoga, nuko aramuhobera, aramusoma, amwinjiza iwe. Yakobo atekerereza Labani ibyabaye byose. Labani aramubwira ati: ni ukuri uri igufwa ryanjye n'umubiri wanjye. Nuko Yakobo amara kwa Labani ukwezi kose. Yakobo ashaka abagore babiri. Labani abwira Yakobo ati: ese uzankorera ku buntu ngo nuko uri umuvandimwe wanjye? Mbwira rwose icyo nzajya nguhemba. Labani akaba yari afite abakobwa babiri, umukuru akitwa Leya, umuto akitwa Rasheli. Leya yari afite mu maso habi, naho Rasheli akaba yari mwiza wese, akagira mu maso heza. Yakobo yikundiraga Rasheli. Abwira Labani ati: nzagukorera imyaka 7, maze uzampe Rasheli umukobwa wawe muto. Labani ati: koko ikiruta nuko namukwihera aho kumuha undi, igumira iwanjye. Nuko Yakobo akorera Labani imyaka 7 yose ashaka Rasheli, ariko iyo myaka imubera nk'iminsi mike kuko yamukundaga. Nyuma Yakobo abwira Labani ati: nshyingira, kuko iminsi nagombaga kurangiza yuzuye, ndashaka kubana n'umugore wanjye. Labani atumiza abantu bose baho, arabakoranya, bagira umunsi mukuru ukomeye wo gusangira. Bugorobye afata umukobwa we Leya amujyana kwa Yakobo ngo amurongore. Labani aha umukobwa we Leya umwe mu baja we witwaga Zilipa ngo ajye amukorera. Ngo buke Yakobo atangazwa nuko ari Leya bari bamuhaye. Niko kubwira Labani ati: wangenjeje ute? Sinagukoreye ngo umpe Rasheli? Wanshukiye iki? Labani aramusubiza ati: mu muco wacu ntibashyingira umukobwa muto mbere ya mukuru we. Banza urangize icyumweru cy'ubukwe hamwe na Leya, hanyuma n'undi tuzamuguhera indi myaka 7 uzankorera. Yakobo abigenza atyo. Arangiza icyumweru cy'ubukwe hamwe na Leya, nuko Labani amushyingira na Rasheli umukobwa we. Labani aha umukobwa we Rasheli umwe mu baja be witwaga Biliha ngo ajye amukorera. Yakobo arongora Rasheli, ndetse yamukundaga kuruta Leya. Arongera akorera Labani indi myaka 7. Abana ba Yakobo. Uhoraho abonye ko Leya yabaye intabwa, amuha kubyara, naho Rasheli akomeza kuba ingumba. Leya asama inda, abyara umwana w'umuhungu amwita Rubeni, bisobanura ngo Uhoraho yabonye agahinda kanjye. Ati ubu noneho umugabo wanjye agiye kunkunda. Ashubijeho abyara undi muhungu. Ati Uhoraho yumvise ko ntakunzwe, none ampaye n'uyu nguyu, amwita Simewoni, bisobanura ngo Uhoraho yaranyumvise. Yongera gusama abyara nanone umuhungu. Aravuga ati noneho umugabo wanjye azanyegukira, kuko mubyariye abahungu 3. Niyo mpamvu yamwise Levi, bisobanura ngo azanyegukira. Arongera asama indi nda abyara umwana w'umuhungu. Aravuga ati ubu ndasingiza Uhoraho. Nicyo cyatumye amwita Yuda, bisobanura ngo nzasingiza. Nuko aracura.